Muraho neza bakunzi ba Nisha Creator, murakaza neza kuri channel yacu, urubuga tubagezaho ibintu bitandukanye harimo ibijyanye no guteka, ubugeni ndetse n'ubukorikori. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo wategura umureti munini ariko wakoresheje amagi makeya ndetse unavanzemo n'imboga. Nk'uko muri kubibona nyine turi buze gukenera imboga, izo mboga harimo karoti, harimo pavuro, harimo igitunguru, harimo n'inyanya, ndetse turakoresha n'amagi atatu. Turaza gukenera na kibe magi, turaza gukenera agasahani ko kuvangiraho ndetse n'ifoke turi buze kwifashisha turi kuvanga amagi yacu. Turakenera icyuma, tukenere n'akakuma murakamenyereye karape, nako turi buze kukifashisha turimo turarapa karoti zacu. Njyewe ugiye kubagezaho iki kiganiro ni Nisha Mwanji Marie, mbasaba gukomeza gukora subscribe, mugakora like, mugasharinga, kuko ni inkunga ikomeye cyane cyane, kandi nkomeje kubashimira uburyo mukomeje kubana natwe. Nanjye nkomeje kubasezeranya kubagezaho ibintu byiza cyane kandi by'ingirakamaro. Murakoze. Ikaze mu gikoni, karibu. So, tugiye gutangira, turabanza turape karoti zacu. Turakoresha aya menyo y'aha ngaha. Tugiye kuzirapa zize kuvamo uduce dutoya. Karoti zacu tumaze kuzirapa, tugiye kuzishyira ku isahani. Noneho tugiye no gukata igitunguru na pavuro. Igitunguru nacyo tumaze kugikata, tugiye gushyira kuri uru ruhande. Noneho tugiye gukurikizaho na poivron. Kuri ya sahani yacu tugiye no gukata inyanya. Tugiye kumena amagi tuyashyire hano mu gasorori tubuze kuyavangiramo.
noneho gushyiramo magi. Magi ushyiramo turanago mbibuye vunguriremo yose ngiye gushyiramo nkeya kuko ituma umureti uryoha cyane cyane cyane. Turaza no gushyiramo umunyu muke cyane kubera ko twashyizemo na magi. Iyo wakoresheje magi umunyu ushyiramo mwinshi cyane. Tugiye gukomeza tuvange byivange neza. Tugiye gushyira amavuta ku ipanu. Amavuta ahagije kuko tugiye kubanza gukaranga za mboga zacu. Aya ngaya arahagije urabona ko angana. Tugiye gusukamo ibitunguru ndetse na puwavuro. Tugiye kugenda tubivanga tubanze na bishye. Murabona ukuntu biri kugenda bihinduka. Tugiye no gusukamo karoti. Maze tugiye gutegereza bibanze bishye. Imboga zacu ni gutya zisa, ntabwo turi buzihishe cyane kuko iyo zihe cyane ntabwo ziba zigifite vitamine. Murabona ko bimeze. Tugiye gushyiramo inyanya zacu. Tugiye gutegereza nazo zibanze zishye noneho tubone kuza gusukamo ya magi yacu. Murabona ko biri gusa. Nubwo mu magi twashyizemo umunyu ariko na tugiye gushyiramo undi mukeya. Noneho tugiye gusukamo amagi yacu. Ukuntu bimeze. Tugiye kugenda dutegereza tunacunga ku mpande kugira ngo udafata. Noneho dutegereze ubanze ushye hasi then turaza kuwubirindura n'igice kiri hejuru kijye hasi noneho nacyo kize. Reba ukuntu kugenda umera kugenda ucunganwa. Yuko utaza gufata hasi. Murareba ukuntu umeze. Murabona ko nyine wabaye munini umureti nyine. Kandi amagi twakoresheje ntabwo yari menshi. Ariko murabona ko ni munini cyane warya abantu benshi cyane kabisa. Murabona ko uranasa neza cyane. Tugiye rero kuwubirindura kugira ngo naho hejuru naho haze umureti. Tumaze kuwuhindura murabona ukuntu umeze. Tugiye gutegereza no hasi naho hashye.
umureti wacu umaze gushya tugiye kuwarura noneho igihe cyo kurya kirageze umureti wacu umaze gushya muri kubona ukuntu usa neza isaha yo kurya irageze sasa mva urasa neza kandi uranaryoshye umva biraryoshye karibu muze dusangire urumva biri guhumura ebana sinzi ko nabibabwira sari muze dusangire ni karibu umva no mureti biraryoshye muzabimbwira muzanyandikira muri comment mumbwire uraryoshye cyane nkomeje kubashimira ibyo mukomeje kubana natwe ndabasaba gukomeza gukora subscribe ku bantu batarayikora mugakora like mugasharinga ku nshuti zanyu nazo zikareba uburyo wabasha kwitegurira amafunguro atandukanye udahenzwe ukoresheje ibintu biboneka iwacu mu Rwanda umva kandi bikaryoha cyane birenze cyane cyane so mwakoze kubana natwe Imana ibarinde bye bye.